Mwese abadukurikirana bakomeje kubana natwe hano ku buzima butoshye twongeye kubaha ikaze kandi tunabifuriza ibihe byiza hano rero ku buzima butoshye muri ko tuhatambutsa ibyigisho cyangwa se ibiganiro bivuga akenshi ku birebana n'iby'amagara mazima uko twasigasira ubuzima bwacu kikaba nanone cyo kitugaruye muri uyu mwanya tutabatindiye rero turagira ngo tuganire ku muti ukomeye cyane nyamara w'isuzugurwa usuzuguritse abantu badakunda guha agaciro bamwe batazi ko ari n'umuti ushobora kuba ujya uwukoresha utari uzi ko ari umuti ndetse n'urukingo ku ndwara nyinshi cyane cyangwa se ukaba unasanzwe uwanga ugiye ubyanga ibyo rero ni utuntu twitwa inkarishya bamwe batwita inkarishya abandi batwita intagarasoryo abandi batwita inyinya amazina ni menshi rero wenda ukurikije akarere waba urimo waba utuyemo ariko mu by'ukuri utu tuntu utu tubuto ni utuntu tumeze nk'udutoryi duto ariko dukarishye cyane dusharira turura ngo rero iyo utureba ubona ari nk'udutoryi dutoya cyane kandi dusharira cyane nanone ubwo rero izi akaba ari imbuto ziboneka hirya no hino ku isi hafi ya hose akenshi zikaba zikunda kwimeza ariko na none abamaze gusobanukirwa ibanga riri mu nkarishya, rishya bajya banazihinga mu majarida yo mu busitani cyangwa se mu mirima yabo hafi y'urugo cyane cyane akaba ariho abantu bakunda kuzihinga akenshi mu bihe bya kera wasangaga abakecuru aribo bazikunda cyane ugasanga bakunda kuziteka mu byo kurya baba batetse amashaza bakazishyiramo baba batetse ibishyimbo bakazishyiramo cyangwa bagakunda kuduhekenya igihe bari kurya na n'uyu munsi kandi mpamya ntashidikanya ko abenshi mu bazikunda ari abantu bageze mu zabukuru baba bikundira ibintu bisharira naho abakiri bato usanga bakunda cyane cyane ibintu biryohera izi ntagarasoryo rero cyangwa se inyinya cyangwa inkarishya zikaba zishobora gukoreshwa mu buryo butandukanye kandi zikavura indwara nyinshi zitandukanye ndetse naza ndwara zimwe muri zandwara benshi bazi ko ari ibikatu zidakira zikaba zishobora kuhakora ubwo rero ushobora kuzirya uzihekenye mu gihe uri kurya cyangwa se ukaba wazikoramo ifu bakazisekura bakazanika hanyuma bagakoramo ifu iyofa akaba ariyo bajya baminjagira mu byo kurya cyangwa se mu masosi y'ibiryo cyangwa se na none ukaba wazisekura ugakoramo amazi utwo tuzi twazo akaba ari two unywa cyangwa bakazisekura bakaziteka mu byo kurya cyangwa se izidasekweye nazo bakaziteka mu byo kurya ni mu buryo butandukanye ubwo we wahitamo uburyo bukunogeye akaba ari bwo ukoresha iki kimera rero kikaba gikunda kuramba mu butaka ni ukuvuga ngo gishobora kumara imyaka igera kuri ibiri itatu cyangwa se irenga ukigisaruraho utubuto twacyo kandi kikaba gikunda ahanini kubaho buri gihe akenshi kiba gifite utubuto rero inka rishya akaba ari ikimera gifite akamaro gakomeye cyane tukaba tugira ngo tubabwire zimwe mu ndwara gishobora kuvura wenda turahera nko ku ndwara ya diyabete kijya kiba ikimera gihangara kikanahangamura indwara ya diyabete cyane muri icyo gihe ukaba ushobora kugikoresha mu buryo butandukanye uburyo bwa mbere ni ugufata amababi bakaba bayasekura noneho rero ukazafata ya mababi yazo iyo fu yayo nyine iyo fu y'amababi y'inkarishya hanyuma noneho ukaza kuyiminjagira mu mazi watogoshejemo inkarishya wabanje gusekura ni ukuvuga ngo urazisekura ukazitogosa mu mazi ukaza kuminjagiramo iya fu ayo mazi rero niyo unywa itasi mu gitondo itasi ku manywa itasi ni mugoroba noneho hari ubundi buryo rero ushobora kuzihekenya uko zakabaye ari imbuto wasaruye hanyuma noneho rero ukazihekenya uko zakabaye ku banyadiabete bashobora guhekenya hagati y'ikiyiko kimwe n'ibiyiko bitatu ariko mu gihe uzihekenya mu buryo busanzwe ushobora gufata n'uduheke tune cyangwa se dutanu cyangwa icumi ukurikije uko ubishaka zikaba rero zikora no ku zindi ndwara aho navugaga ni kuri diyabete ndetse bamwe bakaba banashobora kujya bakunda kuzigura cyane nagira inama abarwayi ba badiyabete ko bazihiga bakajya bakunda kuzikoresha kuko ni umuti mwiza cyane izi nkarishya kandi akaba ari imbuto zongera amaraso bitewe n'uko zikungahaye ku butare bwinshi cyane ubutare buhagije fer iyi fer akaba ari ingenzi cyane mu kongera insoro ntuku maze noneho amaraso akiyongera ubwo rero ni ikimera gikora ku ndwara bita anemi cyangwa se kubura amaraso cyangwa kugira amaraso akenye utu tubuto tukaba ari utubuto dushobora dufite ubushobozi bwo kuvura kuri ba bantu bakunda kuribwa mu nda ngabo nabo bashobora kudukoresha ndetse na ba bandi batituma neza kuko ari utuntu dufasha amara cyane ndetse kugeza ubwo dushobora no gufasha ba bandi barwaye ibisebe byo mu gifu utu tubuto tw'inkarishya tukaba tugabanya na acide yo mu gifu ku bantu bagira acide nyinshi mu gifu bagakunda kurwara ibirungurira utu ngutu turi mu byo bashobora gukoresha abantu barwara ikirungurira ndetse tukiri ku ndwara z'igifu ho tukiri ku ndwara z'igifu ku bantu bashobora kuba barwaye igifu gituma barya bakaruka icyo gihe no ku nda iyo ari yo yose mbere yo kugira ikintu ufata yaba amazi yaba ikindi kinyobwa ndetse n'ibyo kurya banza ufate uduheke cyangwa se utubuto tw'inkarishya tune n'ibura ushobora kurenzaho ubishaka ukaduhekenya mbere yo kugira ikindi kintu cyose ufata iyo ubigenje utyo yandutse yawe irahagarara urarya nta kibazo cyangwa se ukanywa nturuke nta kibazo ushobora kugira utu tubuto kandi tw'inkarishya tukaba ari utubuto duhangana n'inzoka zo mu nda bityo rero ubwo ukaba usabwa gukunda kuzirya by'umwihariko ukazirya mbere yo kurya cyangwa se mu gitondo cy'ibyuka ukaba wazifata kuko zikunda guhangana n'indwara z'izo cyangwa se indwara ziterwa n'inzoka zo mu nda ubwo harimo nka za sikarisiza nka za ankiroosome ndetse n'izindi izo ngizo zishobora guhangamurwa n'izi mbuto z'inkariya zikaba ari imbuto kandi nanone zishobora gufasha umuntu urwaye inkorora n'ibicurane ubwo rero ndetse na giripe abantu rero bafite ibyo bibazo nanone bakaba bashobora gufata zira nkarishya bakazihekenya cyangwa se bagakoramo isosi yazo ni ukuvuga kuzisekura hanyuma noneho ugakoramo isosi isanzwe nk'isosi y'imboga n'isupu y'imboga isanzwe hanyuma noneho ukaza kuyinywa ariko ukayikoresha igishyushye ni nibyo byiza kuri giripe ku nkorora cyangwa se ku bicurane akaba ari n'imbuto nanone zikora ku ndwara ya kanseri ku bantu bakunda kuzirya nanone ntabwo bapfa kurwara kanseri ndetse kanseri y'amoko atandukanye kuba yirwanye nanone bakaba bashobora gukunda kurya inkarishya cyangwa se soryo kuko ari imbuto zirwanya utubuto twa kanseri ndetse zikaba zirwanya na tu, ubuto tw'indwara twose nk'zita zirimu moko bita bagteri ndetse n'izindi n'izindi zikaba nanone ari imbuto zirinda uturemangingo fatizo tw'umubiri gukura mu buryo bw'indengarugero ari n'yo mpamvu izi nkarishya zikunda guhangamura kanseri zigakora ku ndwara ya kanseri zigafasha bayirwaye ndetse nanone zikaba zanafasha n'abantu kuyirinda kuyikingira cyane cyane by'umwihariko kanseri y'ibihaha ahangaha ahanga, ndetse no ku yinda imyanya w'umbuhumekero mwumvise ko inkarishya zihakora bicyo reo kuri kanseri yo mubihaha bihaha izi mbuto zikaba zihakora cyane abayirwaye zikaba zibafasha cyane akaba ari n'imbuto zifasha cyane abantu barwaye indwara zinyuranye z'umutima ndetse n'abafite ikibazo cy'imigendere marathon niukuvuga nka za hypertension za hypotension akaba ari imbuto nziza cyane zifasha abantu kwirinda kwikingira cyangwa se kwivura izi ndwara kuko zikungahaye cyane ku byo bita saponinzi cyangwa se sapona ndetse na za furavonoide ndetse na toruvozide arakaroide gikozine na tana ndetse na kororojenome ibyo byose rero bikaba bifasha mu guhangana n'izi ndwara iz'umutima ndetse n'izindi ndwara zitandukanye tutakwirwa turondora aka kanya ibi binyabutabire kandi muzi neza ko bizwiho ko bijya bisohora imyanda mu mubiri maze bikawurinda indwara zitandukanye harimo nka ha kanseri nyine harimo nk'umutima cyangwa se guturika kwimitsi bityo rero inkarishya murumva ko ari ingenzi cyane akaba ari n'imbuto nanone zikunda gufasha babantu b'igitsina gore abadamu cyangwa se abakobwa bakunda kuribwa n'imihango ndetse no kuyishyira kuri gahunda ku buryo bagira igihe cyo kujya mu mihando ngo kidakunda guhindagurika kuvuga bakunda kuzikoresha ukwezi kwabo igihe cyabo cyo kujya mu mihango ntabwo kijya gikundaguhindagurika zikaba ari imbuto nziza zikunda kubafasha imihango ntibarye kandi noneho ikaba igenda kuri gahunda idahindagurika itagira igihe ngo ihindagurike umuntu yirenze ukwezi cyangwa se amatariki ajya guhindagurika izi mbuto z'inkarishya kandi zikaba zifasha abantu bageze mu zabukuru by'umwihariko abantu barwaye bafite ikibazo cya rubagi ndetse n'izindi ndwara zishobora gufatira mu ngingo indwara z'imitsi e, abafite ikibazo cyagute abo ngabo izi nkarishya zikaba zishobora kubafasha ubwo rero abantu bakaba bashishikarizwa gukunda kuzikoresha dore ko hari imbuto z'umwimerere zitazakugiraho ingaruka tukaba twabwira abantu rero tuti ahasigaye mukore sabusikarayibe abatarayikora bayikoze namwe mukore sheya cyangwa se paritaje kugira ngo mushobore kubisangiza n'abandi tukaba tubifuriye kuguma hano ku buzima butoshye kugira ngo dukomeze tuhasangirire ibintu byiza cyane by'ingirakamaro ku buzima bwacu ahasigaye twababwira tuti ku mana ubuzima mpana